turabashuje mu izina ry'umwami wacu Yesu christ amahoro y'imana nabi muri mwe twungiye kubararikira ijambo ry'imana twumva uyu munsi wa none turi mu cyumweru cyahariwe amasengesho y'abapfakazi abadamu b'ibana batakiri kumwe n'abatware babo ku munsi wa mirongo itandatu na kane tubifurije ikaze mu ijambo ry'imana ry'uyu munsi intego y'ijambo ry'imana uyu munsi iravuga ngo abapfakazi bubaha imana barangwa niki ijambo ry'imana mu rwandiko rwa mbere paul yandikiye timoteyo haranditse ngo umupfakazi by'ukuri usigaye wenyine yiringira imana akomeza kwinginga no gusenga ku manywa na nijoro ijambo ry'imana riratubwiye ngo umupfakazi umuntu usigaye ari wenyine atakibana n'umutware we ngo arangwa no gusenga no kwiringira imana no kuyinginga asenga ku manywa na nijoro imana yacu itugirije neza hanyuma mu butumwa bwiza bwarukaye ibice makumyabiri na kimwe naho haranditse ngo abona umupfakazi atura amasenge abiri arababwira ati ndababwira ukuri yuko uriya mupfakazi atuye byinshi kuruta iby'abandi bose iri ni ijambo ry'imana hari umutwe w'amagambo cyangwa se insanganyamatsiko y'uyu munsi iravuga ngo umupfakazi wubaha imana arangwa niki umupfakazi wubaha imana arangwa no gutura ituro rye riturutse ku mutima ituro ry'umupfakazi wubaha imana riba riturutse ku mutima ku buryo imana iyo iryitegereje iribona nkaho atuye ikintu kiruti cy'abandi bantu bose atura umutima we mbere y'ikindi kintu cyose yatura bityo itura azanye mu nzu y'imana rigahabwa agaciro kuko imana amaturi ikeneye ku buzima bw'umuntu uwo ari we wese ni umutima umutima ukunze umutima ukoranye igikorwa icyo ari cyo cyose ni wo mutima imana ikunda aha ngaha muri timoteo wa mbere uri kwakira uru rwa timoteo ibice bitanu mirongo itanu aho bavuga umupfakazi usigaye ari wenyine by'ukuri yiringira imana nta handi hantu ibyiringiro bye biri amaso ye ntaya hanze ku mutware we amaso ye ntaya hanze ku wundi muntu uwo ari we wese ahubwo asigara yumva ko imana ari we mugabo w'abapfakazi nk'uko ijambo ry'imana ribivuga ibiriho igi tubwira ngo kwifuza ko umugore wese ngo kuzaherera ku mugabo we ariko iyo mupfakazi yamubuze ibyifuzo bye kwizera kwe ibyiringiro bye byose bihita bizamuka bikajya ku mana bityo agahora ari umuntu wubaha imana agahora ategeye ugutwa imana ngo yumve icyo imubwira agahora yifuza kumenya icyo imana imushakaho ndetse no kugendera mu nzira z'imana nk'uko bikwiriye twavuze hariya hepfo ngo ituro rye riba ari umutima umutima muzima umutima ukunze ni nayo mpamvu ibya akora byose imbere y'imana bigaragara nk'iby'agaciro karoti k'abandi bose cyane ko ibyo aba afite biba bita ruti by'abandi kuko niwe wigerageza buke ntabwo aba afite undi muntu umufasha ku ruhande hano mu bami ba mbere ibice cumi na birindwi kuva ku murongo wa cyenda hari ahantu handitse ngo ahaguru ku gisera fati h'abasidoni aba ariho uba hari umugore mugore ni we ntegetse kugutunga uyu mugore w'umupfakazi bibiri yivuga ni eriya imana yari ibwiye iryo jambo imana yitegereje umugore w'umupfakazi ibona umutima we ufite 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 inyota yo gutanga ufite inyota yo kwita ku bantu nubwo yari umupfakazi yari umupfakazi wabanaga n'umwana we ndetse ntiyaratunze byinshi kugera ubwo ariyo yamusanga aramubwira ati mpa amazi yo kunywa agenda agiye kuyamuha ntacyo yishisha ageze imbere aramubwira ati umvugiye n'agafu gake ukampa agatsima gake mu ntoki umupfakazi agerageza kumubwira uko ahagaze atamubeshye ariko yari yaramubwira ngo bikore kuko ariko imana ibitegetse umupfakazi kuko yubaha imana mu mutima we arabikora abikoze habayeho igitangaza gikomeye uhereye icyo gihe mu cyibo cye ntihigeze haburamo ifu yo kuvuga umutsima imana itugirire neza iduha umutima nkuw'abapfakazi bubaha imana ndetse n'abandi bantu hirya no hino babasha kumvira ijambo bumve ko imana ikeneye umutima wiyubaha utanga uyubaha ikeneye umutima kuyitura umutima wawe ibyo ukora byose bigakorwa bigendeye ku mutima wabanje guha imana imana ikomeze tugirire neza ndetse n'abantu bamaze kubura abatware baba abapfakazi imana ikomeze kubaha imbaraga zo gukomeza kuyubaha kugira ngo ibashe gukomeza kubagirira neza kuko n'iyo mugabo w'abapfakazi bakwiriye kuyubaha nk'umugabo wabo nk'imana yabo nk'ibyiringiro byabo nk'agakiza kabo imana ikomeze kubaha umugisha muri iki cyumweru cy'amasengesho kandi mukomeze mugubwe neza mu izina ryawe I amen